kugica munsi cyo kuri iki cyumweru nibwo ikipe ineye gushinga amategeko mu mukino wa volleyball yagarutse Kigali ivuye mu mikino yahuje amakipe ineye kuzishinga amategeko mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba yaberaga imombasa muri Kenya ntabwo batashye imbokoboko kuko batanye igikombe cyegukanywe n'ikipe y'abagore mu mukino w'intoki wa volleyball ndetse n'andi mashimwe atandukanye ni mu gihe abagabo bo bageze ku mukino wa nyuma batsindwa na Kenya muri volleyball Vice President w'Inteko ku mutwe w'abadepute Fatou Harerimana avuga ko kwitwara neza atari uko barushije abandi ahubwo ngo ruguhora baharanira ishema ry'u Rwanda inyuma y'iki gikombe kinini mubona dufite n'ibindi bikombe bitandatu bigishamikiyeho bigaragaza ko ikipe y'u Rwanda yitwaye neza cyane ibanga twakoresheje nta rindi no gukorana na spirit y'ubunyarwanda kuva tukiri Kigali twatangiye imyitozo twumva ko tugomba guharanira gakiro kacu tukazazana igikombe mu Rwanda Depute Agnes Mukazibera na Depute Gatabazi JMV nibo babaye bakinnyi beza birushanwa mu byiciro byombi bavuga ko iri rushanwa ritari ryoroshye kuba nabaye best player ibintu byo kwishimira hari byo baheraho ubundi kugira ngo ube best player hari service hari attack hari reception hari gukora passe hari gukinana n'abandi bakinnyi collectivité rejo kuko volleyball nicho ni umukino collectif ntabwo ari umukino ukina wenyine ngo barafite umusabasifuzi babo muri Kenya arabo mu mpande ari no kuri file bose byaje kugera naho bigaragara ko basifura nabi hanyuma abakinnyi bose bari baturutse hirya mu bihugu byose barabyanga barabigwanya kugeza igihe arbitre bamuvaneho bagasimbuza undi iyi mikino ya ER yari imaze icyumweru ibera mu mujyi wa Mombasa muri Kenya yitabiriwe n'inteko z'ibihugu bitanu byo muri umuryango wa East African Community Irane Kimenyi Televiziyo y'u Rwanda I Kigali.